bakunzi bacu bakunzi b'urugo rwacu kuri Rwanda ndetse no kuri Tina twongeye kubasuhuza muri hose abari mu Rwanda twongera tubasuhuze ndetse n'abari hirya no hino twongera tubasuhuze hirya no hino ku isi mukomere cyane turi mu bihe rero bitoroshye hano hari inkuru isekeje navuga niba ari ugusetsa cyangwa se niba ari inkuru koko ari kwimeze ni inkuru hano yasohotse mu Rwanda iri kuvugwa cyane turaza kureba ngo kishije inyuma ngo iki abantu ngo bari guhunga ngo mu Rwanda ngo bajya ngo muri FDL ngo kubera inzara nago wakwibaza ukuntu abantu bari guhunga kubera inzara kandi bavuga ko mu Rwanda ari ubukene nako ari ubukire cyangwa se abantu bamerewe neza niba iyi nkuru ari byo cyangwa se niba ari ibindi bigihishe inyuma y'ibi ngibi cyase bizavumbuka mu buryo tutazi tugiye kubanza turebe iyi nkuru yatangiye tangiye rero bavuga bati mu Rwanda abantu bari guhunga ngo mu Rwanda kubera inzara bakubera ibibazo bya bajya muri FDL iyo ni inkuru yatangajwe hano mu Rwanda yavuzwe cyane noneho hano ariko mu minota mike y'uyu munsi ngira ngo hari indi nkuru yaje gusohoka ivuga ngo wafashwe avuye ngo muri FDL ngo yatumye hamenyekana andi mabanga akomeye tutari tuzi kuri uyu mutwe bakavuga yuko ngo mu rukerera rwo kuri uyu wa 11 nibwo umuyobozi w'akarere ka Rubavu kufatanya n'abaturage ngo bafashe umugabo ngo witwa Niyitegeka Evariste warumaze iminsi yaragiye kuba umurwanyi w'umutwe wa FDL umurwanyi kuba umurwanyi w'umutwe akaba yaramaze igihe gito arangije imyitozo ya gisirikare aha rero ngira ngo babivuze mu minsi ishize avuga ko ngo wari wahunze ngo amaze ngo kugenda ngo kubera ngo magenda ngo kubera inzara ngo aza kugera yahurayo na mwene wabo gutyo ngira ngo iyo nkuru mwana yumvise ariko bavuga ko amakuru yatanzwe cyangwa se ngo amakuru yatanzwe ngo n'abaturage avuga ko uyu mugabo asanzwe afite umugore n'abana batuye mu murenge wa Busasamana mu karere ka umurenge wa Busasamana kagari ka Bucurabwenge mu mudugudu wa Bukumu ho mu karere ka Rubavu ndetse ngo yafashwe ubwo yaratashye ngo aje gusura umuryango we hano rero bakavuga yuko ngo yarafashwe avuye ngo aje ngo gusura umuryango we ngira ngo tubibutse yuko ibi ngibi ari ibintu byari byatangaje ukuntu umugabo none rero mu rukerera rwo kuri uyu wa kangana ubuyobozi bakavuga yuko yaraje gusura umuryango w'abaturage rero bakomeza bavuga ko bikunze kuba ko hari bagenzi babo batuye mu mirenge ya Busasamana cyanzarwe na Rubavu bashukwa bakizezwa akazi n'amafaranga bakisanga bajyanywe mu mutwe wa Zarendo urimo n'abarwanya ba FDL aho ngo bahanganye n'umutwe wa 23 muri Sarazuba rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo noneho rero mukuru wa Niyitegeka Variste witwa abana bashaka na bakize rero Thomas avuga ko uretse murumuna we avuga ko ngo uretse murumuna we uyisanze muri uyu mutwe uretse murumuna we uyisanze muri uyu mutwe ngo n'umuhungu we witwa Dusingiza Imana Shadaraki yigende akaba amaze imyaka 5 ari umurwanyi wa FDL yagize ati rero kubera ubukene yagiye muri RDC ngira ngo ndumva ko iyi nkuru ngira ngo murayumva bavuga ko ikibazo hanini cyaturutse ku kibazo cy'ubukene niko uyu nguyu avuga muri make rero bati ibibazo by'ubukene rero biri gutuma abantu bagenda binyakura bigira mu barwanyi ba FDL nicyo hari inkuru yaba ishatse kwerekana avuga rero ko kubera ikibazo cy'ubukene ngo yisanze muri uyu mutwe yisanze muri uyu muri ya mutwe ngo n'umuhungu we witwa Dusingiza Imana Shadaraki yigende akaba amaze imyaka 5 ari umurwanya yageze ati rero kubera ubukene yagiye muri DRC kuko bamusohoraga mu nzu ajyagiye gushaka ubuzima agezeyo yahuye n'abandi basore rero benshi abo barimo n'umuhungu wanjye icyo bakoze agezeyo bamwumvishije ko agomba kugumana nabo bagafatanya akazi twabibwiwe n'abanyarwanda bavuye muri DRC ko asigaye aba mu kigo cya Wazarendo hangana ko bavuga yakomeje agira ati naratashye nsanga yaje gufata umugore we iwanjye amujyana kwa nyirabukwe nuko mpita mbimenyesha gitifu w'akagari na sedo nuko bazana n'irondo baramurarira kugeza bamufashe mu gitondo yavuze ko yaratarajya ku mirwano kuko yaramaze iminsi yiga imbunda no gusuhuza abayobozi ko
no gusuhuza abayobozi ko yari agikomeje amasomo. Urumva rero ko uyu nguyu yaje agatangwa n'abantu biwabo. Icyakora Habana Bakize yavuze ko arimo gukora ibishoboka byose ngo areke uko yazavugana n'umuhungu we kugira ngo amushyikirize gutamushishikarize gutaha, kuko ibyo arimo ntacyo bizamumara. Nahangane kwavuga rero kandi arategerejwe cyane cyane kubera rero iyi nkuru yabaye kimomo. Hari abaturage benshi rero bavuze amayeri asigaye akoreshwa, bikarangira abasore benshi bisanze bageze muri uyu mutwe witwaje intwaro. Ni ukuvuga rero ko abasore bo muri biriya bice bari hari gukoreshwa uburyo bwinshi kugira ngo nyine bagende bajye gufata intwaro. Umwe aragize ati rero hano muri iyi mirenge yegereye Repubulika ya Demokarasi ya Congo barimo kugenda bijejwe guhabwa amafaranga bakajya muri wazarendo, nuko bagasanga batayahawe ahubwo bagiye bagizwe barwanya. Abaturage rero batuye muri iyi mirenge yerekeze Repubulika ya Demokarasi ya Congo basaba ubuyobozi bafasha gukurikirana abandi binjiza ibicuruzwa mu buryo bwa magendo n'ibiki byose. Tubibutse ko mushobora gukurikira itangazamakuru hano rangira ngo ni byerekeranye aba bantu aba bagabo cyangwa se aba bantu batuye muri kiriya gice cyegeranye na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ariko igitangaje ni uko uyu yagize ati rero kubera ubukene uyu mukuru wa Niyitegeka Evariste rero witwa Habana Bakize Thomas avuga ko uretse murumuna we wisanze muri uyu mutwe ngo n'umuhungu we witwa Dusingizimana Shadrack yigendeye akaba amaze imyaka 5 ari umurwanyi wa FDL. Yagize ati kubera ubukene bagiye muri DRC kuko bamusohoraga mu nzu ajyayo agiye gushaka ubuzima. Ageze yahuye n'abandi rero basore benshi abo barimo n'umuhungu wanjye, icyo bakoze agezeyo bamwumvishije ko agomba kugumana nabo bagafatanya akazi, twabibwiwe n'abanyarwanda. Urumva rero ko inyamvu nyamukuru yo kugira ngo abanyarwanda bajye bafata icyemezo cyo kujya gufata imbunda ahangaha cyangwa se bajye muri iriya mitwe yitwaje intwaro ari icyemezo cy'ubukene, ari ukubera ubukene. Ahangangira ngo ni ku kinyamakuru bita amazuku.com cyanditse iyi nkuru cyo ku itariki ku itariki 18/3/2024. Ni inkuru yanditswe hano yaravuzwe cyane rwose, amazuku hano yarayanditse ndetse anavuga yuko ibi ngibi byabaye ariko akavuye mu busaza cyangwa se ngo ati kubera ikibazo cy'ubukene umuntu yabagaho bamwirukana mu nzu bagira gute, none ati bagafata icyemezo cyo kwigenda bati nta kundi ubuzima kubera ko bumeze gutya reka twigire muri FDLR kubera ko cyangwa se bakagenda bagiye gushakisha ubuzima muri Congo bagerayo bakavuga bati nta kundi nyine ubuzima burakomeye hakugira ngo tuzicwe n'inzara reka twigire mu nyeshyamba nta kundi. Hano rero ngira ngo ibyo ngibyo rero ni ibintu biri kuvugwa cyane hano. Wafashwe avuye muri FDLR yatumye hamenyekana andi mabanga aho ngaho nyine ngira ngo ibyo ngibyo biri kuvugwa hano. Rero ngira ngo hari ikindi kintu cyahise kivugwa ahangaha kigendanye na ninoza n'inkera gutabara z'urubyiruko. Niba wenda bari kureba bati ngira ngo mwumve itegeko itegeko rikora ririndi ngo uruganda rwa mbere hari inkera gutabara z'urubyiruko ziri hano mu Rwanda, ngira ngo icyo ngicyo nacyo mwarabyumvise yuko urubyiruko rugiye kwigishwa rukaba rugiye nko mu nkera gutabara, ngira ngo cyari za force ngiye ngira ngo inkera gutabara zabagaba ari abavuye ku rugerero cyangwa se barangije urugamba nawe agiye kuba nk'abantu bagiye kuba bari reserve. Uteganya gutanga miliyoni 28 miliyari 20 zo gushyigikira ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda mu ntara ya Cap Verde. Ndabona Union Europeenne na EU nayo ndakurahiye. Hano rero ibyo nabyo ni ibiri kuvugwa, bavuga rero yuko ibya hano mu Rwanda umubare w'uko hagiye kubaho mu mubare munini w'aba urubyiruko bagiye gushyira pembeni cyangwa se bagiye gushyira hariya no mu rubyiruko rw'inkera gutabara zigiye kuba zihora ziteguye urugamba. Ariko hakaba hariho itegeko riri kwigwaho ry'uburyo inkera gutabara zajya zihaha zitagize zite zitabangamiwe. Inkera gutabara zigomba kujya zibaho zitazihabwa ibiryo ziguhahira muri mbega n'inkera gutabara shop. Mbere habaga icyo bita ami shop, hano ni inkera gutabara shop ku buryo zizajya zihaha nk'uko abo muri ami shop bazajya babaho.
Sinzi rero niba ari uburyo kugira ngo begeranye urubyiruko cyangwa se barushyiraho ngano n'urugero ruhahira kuri makeya n'ibizongera gutabara nazo bazajya bazihemba cyangwa se bizajya bigenda bite, ariko nanone ikibazo nanone tugarukaho iyo dushatse kuvuga ibi ngibi ni ikibazo. Sinzi ubu niba ari bwo buryo bababonye bakemura ibyo bibazo. Njye mbona ibibazo by'u Rwanda bigomba gukemuka mu buryo bugaragara kandi burambye. Abanyarwanda baravuga bati twebwe, urumva nk'uwo musaza aravuga ati umwana wanjye bahoraga bamwirukana mu nzu kugeza ubwo afashe icyemezo aragenda ati ageze ahangaha ahura n'abandi ati reka twikomereze ibingibi, buriya buzima ntabwo ari ubuzima, ibintu bimeze nabi. Kubera iki? Kubera ubuzima butameze neza. Ibyo byose urumva ko ari ingaruka z'ubuzima bubi buri mu iki gihugu, buryo ubuzima bubi buri ahantu abantu bakora ibintu nawe ukavuga uti mbega nawe utari uniteze. Hano rero bari kuvuga ko inkera gutabara ngo si abantu banegekaye. Minisitiri Romariza Munda yavuye imuzi iby'uru rwego rugiye kuvugururwa. Minisitiri rero w'ingabo mu Rwanda yatangaje ko hari gutozwa abakiri bato bazinjira mu mutwe w'ingabo z'inkera gutabara. Kena inzi ko inkera gutabara ari reserve cyangwa se ari abasirikare bavuye ku rugerero. Bazakora rero uyu mwuga ariho binjiriye, ariko bashobora no kwitabazwa mu ngabo z'u Rwanda mu gihe bikenewe. Ingabo z'u Rwanda zari zisanganywe ibyiciro bitatu birimo iby'ingabo zirwanira ku butaka, izirwanira mu kirere, izinkera gutabara. Gusa byitezwe ko mu minsi mike haziyongeramo icyiciro cy'ingabo zishinzwe ubuvuzi. Icyiciro cy'inkera gutabara kimenyerewemo abasirikare bashoje akazi ka gisirikare imyaka itanu, ikurikiyeho bagahita bajya kuyikomereza mu nkera gutabara. Ubwo rero yasobanuraga abagize inteko ishinga amategeko iby'aya mavugururwa, Minisitiri w'Ingabo Juvenal Mariza Munda yagize ati hari rero igihe abantu batekereza ko inkera gutabara ari abantu badafite agatege banegeka, ntabwo ariko bimeze. Muri iyi minsi rero twongeyemo ko hagiye kubaho inkera gutabara z'abakiri bato iyo bita yangariza ati none twanatangira kubatoza ku buryo tuzaba dufite umuntu ushobora kuzamuka mu myuga wa gisirikare ari mu nkera gutabara akiri muto, bidasabye rero ko agomba kubanza kujya mu kiruhuko cy'izabukuru. Inkera gutabara rero zigizwe n'ingabo zirwanira ku butaka zibarirwa mu mitwe itanu iri mu ntara enye n'umujyi wa Kigali, hamwe rero n'inzobere zigizwe n'ingabo z'abasivili bafite ubumenyi bwihariye nko mu by'imbunda n'imikoreshereze yazo, amategeko, ubuvugizi, ikoranabuhanga, ubukanishi, gutwara imodoka cyangwa indege. Ati rero ni ingabo nk'izindi kuko turanazitabaza iyo byabaye ngombwa, ashobora kugaruka ku kazi bibaye ngombwa. Ariko noneho murumva ko dufite n'iyo gahunda yo kugira ngo hagiyemo abakiri bato kugira ngo babe inkera gutabara. Sinzi inkera gutabara niba zihembwa cyangwa se bimeze biteragira abo muri komenteri, twongere twungurane ibitekerezo. Inkera gutabara zirahembwa, ariko ikigaragara kandi twumvise nuko inkera gutabara zigiye kongerwa muri stati y'abagomba kujya bahahira ubuntu cyangwa se bahakuri make. Ntago rero aribyo twavuze tuti ni gute abantu bagiye no kuvuga ngo abantu bahembwa amafaranga y'igihugu n'abaturage bazagura kuri byinshi bibahenze, ariko abahembwa bafata amafaranga bakaturirwe cyangwa se ibiciro bivanweho. Noneho rero bakomeza bavuga yuko ngo ni bantu ki bakirwa mu mutwe w'inkera gutabara. Mu mwaka rero 2021 ubwo hasohokaga itangazo rigaragaza ko hari abantu bagiye kwinjizwa mu nkera gutabara, byari byatangajwe ko hinjiramo umunyarwanda ubyifuza. Ni 2021 ufite ubuzima buzira umuze, afite imyaka 18 kandi utarengeje imyaka 25 y'amavuko, ntabera akatiwe n'inkiko. Aba rero abagomba gutsinda ibizamini byose bizatangwa kandi agakora imyitozo ya gisirikare y'amezi 9. Bagomba kandi kuba ari indakemwa mu mico no mu myifatire, ari ingaragu mu gihe ufite impamyabumenyi y'icyiciro cya mbere cya kaminuza, icya kabiri no kuzamura akaba yajya mu nkera gutabara z'inzobere. Icyiciro rero gishya cy'abashinzwe ubuvuzi, umushinga w'inteko nshingamategeko
cyangwa se umushinga w'itegeko Minisitiri w'Ingabo Juvenal Malezamunda aherutse kugeza ku nteko rusange y'abadepite ukubiyemo impinduka zijyanye n'imiyoborere y'ingabo yagaragaje ko ingabo z'u Rwanda zitanga umusaruro ukomeye ngo mu bikorwa by'ubuvuzi mu gisirikare n'ibindi hari igihe rero tugira gutya tukavuga abaturage indwara zitandukanye ababanje rero bavuga ko ababaga bungirije ubusanzwe RDF rero ngo yagiraga umugaba mukuru ingabo zirwanira ku butaka zikagira umugaba umwe izirwanira mu kirere n'inkeragutabara bikaba uko mu gihe rero itegeko rizaba rimaze kwemezwa burundu buri muyobozi mu bakuru b'ingabo z'u Rwanda azaba afite uwamwungirije Minisitiri Malezamunda ati bijyanye n'inshingano ingabo zifite cyangwa se zigenda zigira kandi bikajyana n'imiterere y'umutekano ku isi yose no mu karere byabaye ngombwa ko habaho amavugururo agamije gira ngo nibirebire ngira ngo ni byinshi umugore yahuye rero amaze gukwana n'umukazana we abayizera yagize umuyobozi mukuru wa groupe burera umugabo w'imyaka 33 yasanzwe mu nzu yapfiriye mu mugozi yahuwe cyangwa se yahuye nawamenye hano twavugaga rero ibigendanye n'izo nkeragutabara bari kuvuga z'urubyiruko abantu bari pembeni ihiko buryo bagufite yuri nkariya buriya mu byukuru buhari nta bintu byinshi cyane igiye bagutegereje barakutwara ukajya kurwana urugamba nyine bidatinze ngira ngo rero ibyo ngibyo nibyari biri kuvugwa hano mu Rwanda bigendanye n'ibyo ngibyo umuryango bavuga ko ngo umuryango umwe bw'uburayi EU uteganya gutanga iyo bita miliyari 28 zo gushyigikira ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda RDF mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique kugira ngo buriya Bufaransa bufite imbaraga cyane ahangaha kubera ko ahangaha Abufaransa ngira ngo bufiteyo inyungu nyinshi cyane byo ni ibintu bizwi cyane namwe nsanzwe mumenyereye ntago babibura hano rero umunsi Perezida Ndayishimiye no bakavuga yuko birikomeje kuvuga ahangaha harasuza umushinga w'itegeko rishobora rero kwemera abafite imyaka 18 guhirwa mu mpamvu runaka gushyingirwa ku mpamvu runaka abafite imyaka 18 babaretse se abasirikare 18 bishwe bakurikijwe perezida bagize se bagomye no si impamvu runaka babareke niba bafite impamvu mugane utiza ibitero byayo FRDC ikarasa mu baturage mu Venturi yabayirashe baravuga ngo irashe mu baturage hano ni ibiri kuvugwa none hari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hano rero bakavuga ko umugabo arakekwaho gutwika inzu ye ngo nyuma ngo agahita yiyahura baravuga ko batewe impungenge n'abashaka n'abajyanwa mu bigo by'inzererezi bari barenga nta hano ibyo bintu birahari matura ibitanda arabitwika ariko imyenda ye y'umugabo n'indangamuntu n'amafaranga ibiceri 200 byo yabikuyemo abishyira mu gikoni bacanamo nibwo yahise ajya mu mugozi kuko nawe twamusanzemo n'ubundi muri saro nta kibazo nari mfitanye n'umugabo twari tubanye neza rwose nta kibazo dufite umva turya dusangira kabisa n'agahiye rwose bita karinda bamusanze mu kabari bita mu mahumbezi bari kwirira akantu ubwo nawe baba mupakiye gutyo nta mudendezo nta nubwo turara mu rugo mfite na abavandimwe banjye benshi baritare barafunze kuvuga ngo baraza bagusanga mu kabari bagahita bakujyana bakujyana kuri sitasiyo bagahita bakujyana ahantu bita itara keretse wafatiwe mu cyaha wagiye gucukura amabuye nayo ngayo wa wundi basanze mu kabari baramutwara kuko we abigwamo nta bushoshezi bashyiramo ni mu kanya hano rero urumva aba ni abaturage bari gutaka bati baragusanga mu kabari bagahita bakujyana mu kigo cy'inzererezi abanyarwanda ibyo bavuga bati babaye inzererezi ibintu byo gufunga abantu barafunzwe abantu babura ibyaha none barega abantu bati tuzajya tubajyana mu nzererezi reka dufite ntuza dufite n'ingero nyinshi hari umuntu twigeze tubabwira umuntu wigeze gufunga ngo nuko ngo batazi ngo babona arya ngo batazi ngo batazi ngo icyarya ngo harya habituruka urumva ko ibintu biteye ubwoba rwose abaturage baba bari gutakangira ngo muramwumvise we nubu atari ko harabo bafata hano rero ngira ngo hari umusaza w'Inyamirambo nawe mwumvise nawe warenganye muri ubwo buryo muri kwa kurengana ngo avuga ko umubyeyi we twakoranye ikiganiro avuga
umudamu wavuga ukuntu bamujyanye ngo ari uko baje kuhashyira kuhabagira ihene banyiza bakaba ari bo bajyana kandi baje kuyitega aho ngaho none akaba afungiye kwa Kabuga ngo mu bisambo bitaramenya ngo bishakishwa dosiye umuntu uzi bagikeka bakimukeka baramufunga kwa Kabuga abako mu karere ka Musanze rero hatangiye imirimo rero yo kubaka mu ruganda ruzajya rukora imirimo yo gutunganya urumogi Musanze rero hatangiye kubaka uruganda rw'urumogi izajya rutunganya urumogi ngira ngo umubyibuka rero tuzabigarukaho mu myaka yashize urumogi ntago rwafungirwaga igihe kirekire rwafungirwaga amezi atandatu nta nubwo rwanarenzaga wenda nk'igihe cyari igihe gitoya byose nticyari kurenza imyaka ibiri ariko urumogi rusigaye ruri kuzawurundu imyaka myinshi yanitse cyane aho barushyira abantu baravuga bati harumenya ari ukugira ngo batazakora ku rumogi rw'abakire nta wamenya ibintu aho bigana naho byerekeza nuko rero ngira ngo ikiganiro ntabwo kiri bube kirekire twateganyije kugira ngo twirebere ibiri kuvugwa hano iwacu mu Rwanda ariko inkuru twibanzeho cyane hano ni iy'abaturage bahariya nta wamenya rero ikiri ku cyishe inyuma y'ibyo ngibyo vuba ngo abaturage ngo baragenda ariko kano kajemo hariya kuvuga ngo baragenda kubera inzara ni kubera icyo abaturage bagenda kandi muvuga ngo mu Rwanda rwarakize Rwanda abaturage bameze neza ibi nabyo bibiri mu bihamya byerekana ibibazo biri mu Rwanda by'ubukene iyo umuntu avuze ati nyine kandi muzi ko aho bajya muhita ati ni ikizirizwa cyaze ni ikizira mwashiduka mugashiduka abantu bigendeye kubera inzara n'ubukene ngira ngo ibyo ngibyo imwe murebwa Imana ibarinde rero ni mwiza rwa Silva Presa Peace imbere akurikira mu Rwanda kigana nakagaruka ciao.